Yesu ashimwe. Turabasubiza mu izina rya Yesu. Uyu ni umwanya wacu w'amateraniro ko twiyemeje buri cyumweru, kandi nizeye ko Uwiteka yabarinze icyumweru cyashize. Uwiteka abanye namwe, twabonye ukuboko k'Uwiteka n'ubuntu bw'Uwiteka. Reka dusenge kugira ngo tutangire twumva ijambo ry'Imana. Mana, turashima izina ryawe, turagushima ku mwanya mwiza mwana watwaye kugira ngo dushobore kumva ijambo ryawe. Turagushima ko uturinda, ukadutwikira, ukabana natwe, ukomeza kwiyereka mu buzima bwacu. Uyu mwanya turakwiragije, ubane natwe, tugire neza, tuyobore, utuganirize ko turifuza kumva ijwi ryawe. Vuga n'imitima yacu, duciye bugufi kugira ngo wowe ibe ugaragara, ibe wowe ukora ubuzima bwawe. Kibaye nishimwe ryawe mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu. Amen. Amen. Ya uyu munsi turashaka kuvuga ikintu, igisubizo cy'ubuzima bwacu no gupfa muri Yesu. Gupfa muri Yesu nicyo gisubizo ubuzima bwacu. Gupfa muri Yesu ni ijambo mu gupfa muri Yesu ushobora kuvuga kwiyegurira Imana, se consacrer. Le seul remède pour tous les problèmes, c'est mourir en Jésus. Ici yuzuye ibibazo, imiryango yuzuye ibibazo, amatorero yacu yuzuye ibibazo, n'ubuzima bwacu bwuzuye ibibazo. Ibibazo ntabwo hose, twese tuhura n'ibibazo. Isi yo nuvuge coronavirus n'ibindi byose, imiryango ugasanga nibiye ari ibibazo mu miryango, ugasanga hagati umugabo n'umugore ari ibibazo, hagati y'abana babyeyi ari ibibazo, mu matorero harimo ibibazo, ubuzima bwacu twenyine dufite ibibazo, intambara nyinshi cyane, ubuzima bitagenda neza. Nta handi twawubwira ibibazo kuko biragoye gutegeka biri mu buzima bw'undi muntu. Ntabwo ushobora kunga ibibazo kuko ibibazo cyane cyane bituruka ku wundi muntu. Ntabwo ategeka umutima w'undi muntu, ntabwo ategeka ibitekerezo by'undi muntu, ariko aba umuti ni uko twebwe dushobora gupfa kugira ngo tube insensible. Dushobora gupfa kugira ngo tube insensible. Dushobora gupfa kugira ngo nubwo n'uwundi kuzana ibibazo mu muryango wawe, nubwo n'uwundi kuzana ibibazo, nubwo isi iraboze, ariko wowe kuko wapfuye. Rero wapfuye nubwo bamujyane bamujugunye mu kibodera aho ibintu byapfuye, ntabwo ushobora kumva ibintu biri mu ntoki. Oya, yabapfuye. Wapfuye nubwo bagutuka, ntabwo wumva wabapfuye. Wapfuye nubwo ukandagira, ntabwo ntacyo wumva. Wapfuye ntabwo ushobora kuba wandebye nabi, yansuzuguye, yamvuze. Biriya byose nuko ntabwo tubapfa. Icyo wapfuye nubwo bakujombora ukwasi, wapfuye. Ikibazo nuko turanga kupfa, ntabwo dushaka kupfa. Turavuga ndapfuye, Mana ndifuza kupfa muri wowe kugira ngo, ariko nyamara bavuga Mana ntera iginya ariko nanze gupfa. Iginya no gupfa biratandukanye. Iginya ni anesthesie, no gupfa biratandukanye. Anesthesie ishobora kuba anesthesie locale, ariko urakaduhira urabona umushinga mama we nubwo urushinga ntabwo urakora ariko urafite ubwoba bagiye kunjomba ndapfuye. Ikibazo nuko twanze gupfa. Wapfuye amatwi, wapfuye ntabwo ushobora kumva ibyo bari kumuvuga. Bamvuze ariko wapfuye nubwo bakuvuze, nubwo kuvuga ari ku ruhande rwawe uzakiriye. Abantu bavuga bashobora kuvuga umurambo bakavuga nubwo bamutukana bashobora kumva kuko ibyo byarangiye. Abagalatiya igice cya 2:20. Galatia chapitre 2 verset 20. Nabambanywe na Kristo, ariko ndiho, nyamara si jye uriho, ahubwo ni Kristo uri muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Amen. Amen. Bavuga ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho. Narabambanywe. Kubambwa uba muzima se? Oya, wabambwa uba upfuye. Ariko nabambanywe ariko ndiho. Bandi bangandagaragara. Nyamara si jye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri jye. Ibyo nkora byose ngiro mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Mu Gifaransa, j'ai été crucifié avec Christ. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, j'ai été crucifié. Ça veut dire que je suis mort. Igihe bakukrucifia, bakubamba, ntabwo mubamba ngo oya bakubamba for short time, akanya gato, bakubamba kugira ngo upfe. Nta muntu wagiye ku musaraba ngo abe muzima, urapfa kugira ngo upfe. So urabambwa, j'ai été crucifié avec Christ pour mourir.
Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Kuko niyemeje kubambwa, nimba mubona njyewe mbaho, ntabwo ari njyewe. C'est Christ qui vit en moi, ni Christ uba muri njyewe. Amina. C'est Christ. Et si je vis maintenant dans la chair, je le vis dans la foi au Fils de Dieu qui m'a aimé. Nabamangwe na Kristo ariko ndiho. Nyamara sinjye uriyo, ahubwo ni Kristo uriyo muri njyewe. Nibyo navugaga nabamangwe, icyambere cyo gufatana nuko nabamangwe na Kristo ku musaraba. Nagiye ku musaraba. Ari abantu banga kujya ku musaraba. Ari abantu b'inyange. Ari abantu bashakomeza guhagarara mu bwenge, mu byuzi, cyubahiro cyawe, wanga ku musaraba. Ku musaraba n'ahantu hagayitse. Umusaraba, la croix c'est un endroit méprisé. Malédiction, n'ahantu hagayitse, n'ahantu hasuzuguritse. Emera umanuke upfe kugira ngo ugire ubuzima. Emera umanuke kugira ubuzima. Emera upfe kugira ngo utange ubuzima. Reka kubwire utaremera kupfa, umuryango wawe ntakizagenda, ubuzima bwawe ntabwo bizagenda kugezaho uzemera kupfa. Wapfuye abapfuye, nubwo wamutuka gute, nubwo wamuvuga abapfuye. Abantu bagakura abanyama nabamwe na Kristo ku musaraba, ariko ndiho kuko nijye ugaragara barambona, nyamara kuko narapfuye. Nijye ugaragara ariko narapfuye kera. Michel cyangwa David narapfuye. Nijyamo barabona bakasuzugu bakandeba bakamvugisha, nijye ushobora kuba nijye ukama ukansuza ukamvuga, ariko nyamara narapfuye. Niyo mpamvu tuzirinde kugira ikibazo n'umuntu wapfuye. Umuntu wapfuye uba ufite ikibazo cyangwa umuntu wapfuye muri Yesu, uzirinde consacré umuntu warapfuye, kuko ugira ikibazo uri muri we, kuko we yarapfuye. Ariko hari undi muntu uriya mu Kristo, ni Kristo, kuko wiyemeje kupfa. Igihe wiyemeje kupfa, Yesu ni ugaragara. Wowe ujya ku musaraba. Sambike ngewe abipawura mwari magambo Michel nguma ku musaraba ntabwo namanutse nasigayeyo. Hanyuma sasa Yesu ambara umubiri wanjye. Yesu azana umubiri wanjye kugira ngo ugaragare. Abantu barabona umubiri wanjye, ariko ni Yesu uri muri njyewe. Ibyo nkora byose, cya kabiri, ibyo nkora byose nkiri umubiri, ndikerusha no kwizera umwana w'Imana wanguze. Ibyo nkora byose muri umubiri, bari bagambe singiye bikora n'umubiri wanjye, ariko n'umwana w'Imana ubikora. N'umubiri wanjye, ariko n'umwana w'Imana ubikora. Ese ibyo nkora byose ni Yesu ubikora, ubiye ni wowe. Nimba ni wowe, emera upfe. Na niyo mpamvu ibyo nkora bikuzanira ibibazo. Emera upfe, kuko Yesu azi neza byashoboka gukora. Nyamara tureke Yesu atupfire ku musaraba. Ko Yesu igihe atupfire ku musaraba, twemere ko tuve ku musaraba, hanyuma Yesu yinjira mu buzima. Yesu ntabwo ashobora kuja muri business yawe utarapfa. Nushaka gufasha umuntu, ashaka kwanzura umuntu agere ahantu ananirwe, apfe kugira ngo amufashe, bamutabara. Abantu benshi baratabaza Uwiteka, nyamara ntabwo arapfa. Ugasanga umuntu ari gusaba fiancé, ariko ukaha Imana liste ma condition menshi cyane. Wewe bagabo ni wowe uri kwishakira, uri kwitegeka, ntabwo uri consacré. Reka twemere tupfe muri Yesu, tupfe mu Nyagasani. Nicyo gisubizo kibazo byose. Na urwana wapfu. Personne ne peut combattre ou se battre avec quelqu'un qui est mort. You cannot fight with a dead body. How can you fight with him or with them? Warwanya kute n'umurambo. Murambo y'abapfuye uragwana kute? Wahagara futa turagwana. Ya bapfuye birarangira. Ahubwo ni wo kurangiza umuka wawe. Emera tupfe. Pfa mu Nyagasani. Kupfa. Amina. Abafilipi igice cya 3:7. Nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Amen. Ibyari indamu yanjye, ibyari inyungu zanjye, ce qui était pour moi un gain. Ibyari indamu yanjye, ibyari inyungu yanjye, nabitekereje ko ari igihombo. C'est devenu une perte. Kubera iki? Kuko narapfuye,
wapfuye nta nyungu agishaka, wapfuye nta nyungu. Ibyari inyungu byabaye ubu ngubu byabaye ibintu bipfuye bitafite agaciro, igihombo. Wowe ucyashaka inyungu zawe ntabwo urapfa. Umuntu wapfuye ashaka inyungu z'umwana, ashaka inyungu z'ubwami bw'Imana. Emera upfe kuko impamvu sikishaka inyungu zawe kuko narapfuye. Abakorinto bambere igice cya 15:33-36. Ariko bamwe bazabaza bati, abapfuye bazurwa bate? Kandi bazaba bafite mubiri ki? Wamupfuwe, icyo biba ntikiba kizima kitabanje gupfa. Amen. Ariko bamwe barabaza bati, abapfuye bazurwa bate? Kandi bazaba bafite uwe mubiri. Abantu benshi bari kubaza ndabafite uwe mubiri kuko uracyifuza umubiri wawe, uracyifuza kunezeza. Abantu benshi ntabwo bemera gupfa. Wamupfuwe. Icyo biba ni kiba kizima kitabanje gupfa. Urifuza ko ikintu kiba urifuza wamupfuwe. Nimba wifuza ko ikintu kiba ubuzima kigomba kwemera gupfa. Urifuza gutanga ubuzima mu muryango wawe, emera upfa. Urifuza gutanga ubuzima mu kukazi, emera upfe. Abantu bamwe banze gupfa. Ikibazo abantu banze gupfa, abantu barahagaze, abantu barashimitse. Les gens sont ni njyewe, c'est moi. Emera tupfe. N'igihe abantu bakomeye amashyi ngo nabwo ninjye bakomeye amashyi umubiri ariko wabikoze ni Kristo uri muri njyewe. N'igihe ni kurya nabwo ari njyewe, ni Kristo uri kurya muri njyewe. N'igihe abantu bakora byaha bajya gusambana no kunywa inzoga, ntabwo bishoboka ko umuntu yapfuye muri Yesu wiyegura Imana bikora, kuko ntabwo abikora, kuko Yesu ntabwo ashobora gukora byaha. Ni gute Yesu ajya gukora biriya? Ubonye umuntu kubikora uyiba n'ibiki byose ni we uracyabikora. Muntu usuzugura umenye ko ni wowe uracyasuzugura, kuko ntabwo ari Yesu muri wowe. Reka tureke Yesu ubuzima bwa Yesu binjire mu buzima bwacu. Niyo mpamvu bitugoye agakiza, ubu bigoye abantu, kuko ntabwo ushobora ubuzima bw'agakiza atari Yesu gushoboza. Urabigerageza n'imbaraga zawe nyama aho gushobozwa n'Uwiteka. Kupfa, reka nkubwire igisubizo ibibazo byawe byose mu kupfa. Kupfa ni kwiyegura Imana, se consacrer à Dieu. Wambaza se pastor, kupfa umuntu apfa gute? Ari rero ushaka gutangira, tuzanakomeza gutaha. Uyu munsi navuga ikintu kimwe, kupfa. Umuntu apfa gute? Kupfa bigomba kugaragaza kwanza iki ni amahitamo yawe. C'est un choix que tu prends et une décision. N'amahitamo ni icyemezo ufata. Ngewe nanze kubaho ku buzima bwanjye. Je refuse de vivre selon moi. Nanze kubaho ku buzima bwanjye. Uyu munsi ngewe ukavuga n'izina ryawe, ukafata icyemezo uyu munsi cya mbere ukakira Yesu Kristo umukiza wawe, ukamuha umwanya wa mbere mu buzima bwawe. Cya kabiri ukavuga ngewe uyu munsi fasha icyemezo nshaka kubaho ku bwanjye. Ndashaka kubaho ku bw'amategeko y'Uwiteka. Yesu ndashaka kukuha ubuzima bwanjye. Ndashaka kukwegura ubuzima bwanjye. Sinzitaho ku nyungu zanjye, sinzitaho ku buzima bwanjye, nzitaho ku byawe, hanyuma wowe Yesu uziteho ku byanjye. Ni icyemezo mu mafata gushyira ibintu ku ruhande. Yesu afashe icyemezo. Icyemezo ni icyemezo kigoye, ni icyemezo kitoroshye. Niyo mpamvu umuntu agomba gutekereza mbere ukifata. Kwiyegurira Imana. Sinzaho ku bwanjye, I surrender. Je m'abandonne en tes mains. Ndiyegura Imana, nshaka kuba uwawe. Kandi ntabwo ari icy'umuntu w'umunsi umwe. Abantu benshi uyu munsi kuko anezerewe, Mana nakwiyeguriye, I surrender to you. Hanyuma y'ejo akabanuka, Yesu wowe subira ku mwanya wawe, ngiye subira mu mubiri wanjye. Ni kujya ku musaraba. Twabishe ko kujya ku musaraba. Kujya ku musaraba ni iki? Kujya ku musaraba usiga icyubahiro cyawe. Kujya ku musaraba ni ukwemera ugashira icyubahiro. Yesu ntabwo yagiye ku musaraba afite imyenda, yashize icyubahiro ku ruhande. Yesu ntabwo yagiye ku musaraba anezerewe, yagiye ku musaraba ababaye. Yesu ntabwo yagiye ku musaraba nawe akoze fete.
amarira byari bimugoye. Ni by'agaciro, c'est quelque chose qui coûte. Ariko yemeye ku musaraba. Reka cyane cyambere urifuza gupfa, jya ku musaraba. Fata icyemezo, jya ku musaraba. Kujya ku musaraba ni ukwemera ukareka ibibazo byawe byose. Ngewe ndashaka kuba ku musaraba, ngende ku Yesu. Ndashaka kuba ngenga Yesu, ndashaka kuba ubuzima bwa Yesu. Uyu munsi tuhagarika, tuzakomeza next Sunday. Ariko reka kubwira, ese witeguye gupfa na Yesu? Witeguye gupfa kugira ngo Yesu abe mu buzima bwawe? Witeguye kwiyegura Imana? Igihe umuntu yiyegura Imana, yewe iteka niyo urwanira. Abantu benshi bari kurwana intambara batakomeye kurwana kuko nibo. Ariko ntabwo watsinda muntu wapfuye, ntabwo ari wo kirimo, ariko ni Yesu uri muri we. Ahubwo uri gutaka. Niyo mpamvu reka kubwira, wowe ufite ikibazo n'Umukristo wiyegura Imana, uyu munsi ngiye kubaza. Uzabaza Amani ibibazo yagiye ashaka Mardoshe. Yawe Mardoshe muri yegura Imana, yarazi icyo ari cyo, yarapfuye.